Au clair de la lune, mon ami Zongo refusa de bâillonner sa plume au Burkina Faso. Et Zongo est mort, brûlé par le feu. Que justice soit faite pour l'amour de Dieu. La démocratie du plus fort est toujours la meilleure. C'est comme ça. La démocratie du plus fort est toujours la meilleure. Ça se passe comme ça. Entre le marteau et l'enclume, les plumes se barricadent derrière leur une. La liberté qui a laissé des plumes. Journalistes incarcérés, journalistes assassinés, les voix des sans-voix tuées, tout ça doit changer. La démocratie du plus fort est toujours la meilleure, c'est comme ça. La démocratie du plus fort est toujours la meilleure, ça se passe comme ça. Les gouvernants font la pluie et le beau temps. Le peuple meurtri fait semblant d'être content. Une rafale de mitraillettes balaya le président. C'est un regrettable accident. Le même rituel sanglant. Autant on emporte le vent. Le sang appelle le sang. twongeye kubasuhuza mwese abadutega amatwi mu biganiro byacu bitandukanye dukora ku biyaga bigari cyane cyane ku Rwanda. Kuri uyu munsi turaganira n'abanyamakuru badufasha gusesengura ikibazo cy'itangazamakuru mu Rwanda, umwuka uhari, ese abanyamakuru bashobora gukora umwuga wabo gute mu Rwanda badahutajwe, ese igihe bahutajwe bashobora kwitabara gute, bashobora kwitabaza nde? Nibyo tugiye gusesengura muri iki kiganiro. Rero tukaba turi kumwe n'abanyamakuru banyuze muri izo nzira zo guhutazwa, banyuze muri izo nzira zo gukorera mu mwuka udasanzwe. Abanyamakuru turi kumwe n'abanyamakuru bakoze mu binyamakuru byigenga. Twari twifuje ko twabona n'abantu bakoze mu binyamakuru bya leta nk'Imvaho, Renfort za kera, ariko ntago twashoboye kubabona. Twifuje no kuganira n'abandi bari mu gihugu, ntago twashoboye kubabona kubera impamvu zitandukanye. Bamwe bavuga bati igihe ntago kiragera cyo gutinyuka kwatura kuvuga ibyo tubamo, ariko igihe kizagera. Reka rero mpikaze abatumirwa banjye ni Nisoni Gatsimbazi. Nisoni Gatsimbazi, urahora komeye? Uraho neza bwana Tarisisi Emmanuel. Nisoni Gatsimbazi rero uzwi mu kinyamakuru Umusingi. Ngira ngo ahari wagiye ukurikirana itangazamakuru, aza kutubwira kuvuyeyo aho ubu bigeze uko uribona. Twongeye twibutse yuko tuhuriye no muri association y'abanyamakuru twatangije, nubwo ya association itashinze imizi, ariko turacyafite icyo gitekerezo abanyamakuru b'abanyarwanda bahunze. Hanyuma noneho nyuma yako iyo association yacu, wowe ufite n'akandi gakeregeshwa kawe yuko washinze association y'uburenganzira bw'ikiremwa muntu. Nisoni Gatsimbazi. Yego nibyo, nk'uko bivuze nari umuyobozi w'ikinyamakuru Umusingi mu Rwanda, nyuma nza guhunga nk'abandi bose bagiye bagira ibibazo kubera leta yadukurikiranye cyane kubera akazi twakoraga bikagira aho duhunga. Ubu nkaba ntuye mu gihugu cya Suwede, ari naho nkomereje akazi, ariko bitari cyane itangazamakuru, ariko bifite aho genda gusa. Nkaba ndi muri association twarashinze njye na bagenzi banjye, twarashinze umuryango uharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu hano mu gihugu cya Suwede, ariko twibanda cyane ku bibazo by'u Rwanda. Uwo muryango watubwira uko witwa kugira ngo wenda abantu bari muri Suwede bashobore no kuwitabira, wenda nabo bashaka gutanga umuganda wabo mu kurengera uburenganzira bwa muntu? Ni umuryango witwa Rwanda
Association of Human Rights Activists. So ukaba ukorera hano muri Swede, wariho wandikishijwe mu buryo bwemewe n'amategeko. Urakoze cyane n'isoni Gatsimbazi yo mu kinyamakuru Umusingi. Urumva yuko uburenganzira bwa kiremwamuntu buracyari ku mutima wawe, n'itangazamakuru birumvikana ntago warivamo, ahubwo ubanza uzarisaziramo. Hanyuma noneho dufite n'undi mutumirwa wacu ni Didas Gasana. Didas Gasana, nkweruka kera twandika inyandiko mu Museso, urakomeye? Ndakomeye bwana Semana, ndabashije cyane kandi nshuje na Nelson Gatsimbazi, ndabashimye ko mwana muri kino kiganiro, ndumva ko hari cyo kugira ikiganiro cyiza. Asante sana. Urakoze cyane Gasana Didas. Gasana Didas ni umuntu wajyaga wandika inyandiko zityaye, ndabyibuka wari ufite page yawe yari ihari. Page yawe harya yitwaga ngo iki, ko ngewe nandikaga ubyumva uti wowe page yawe yari kuri page ya 7 y'ikinyamakuru Museso, yitwaga ngo iki page yawe yihariye? Kunuba genda gusa umenya umaze guhunga, umaze kugenda narateye mu kirenge mu cyawe ngira ngo ariko yewe narifite column bitaga uko mbyumva mu Museso, hanyuma no mu Newsline narifite column bitaga The Spectrum. So nizo column zinarifite ariko byabuzaga nyine gukora amakuru atandukanye nk'uko twabikoraga tukiri mu kazi mu Rwanda bwa Nasemana. Urakoze cyane Gasana Didas. Rero twakwibutsa yuko ubu ngubu nawe ari mu gihugu cya Swede, ariko itangazamakuru yacyari ku mutima we. Hanyuma noneho burya nubwo mu Rwanda bajyaga bavuga ngo abatangazamakuru, abanyamakuru ni abantu basabiriza badafite n'ubumenyi, Gasana Didas aho yageze inahangaha no mu Rwanda kandi yigaga iby'amategeko muri Université Nationale du Rwanda. Aho ngaho urimo gutsemba, no kuvuga urimo kurangiza neza iby'amasomo yawe mu byerekeranye n'amategeko. Ahari ngira ngo wagira icyo tubwiraho kugira ngo abantu bashobora no kukwitabaza kugira ngo uzajye ujya kubavuganira mu minsi iri imbere. Urakoze cyane wera Semana, urimo muri marketing nziza. Nibyo buriya ibintu by'amategeko nabikunze kuva kera muri itangazamakuru, ni ibintu bibiri kabisa ku mutima. Ari media ngira ngo mujye mubona hari igihe gutanga ibiganiro ku maradiyo atandukanye, haba kuri yawe cyangwa se no mu kuri maradiyo ari hangaha, so cyangwa se kwandika inyandiko zitandukanye mu binyamakuru runaka, cyangwa se muri social media. So media z'amazuba ni ibintu bimbamo, ariko n'amategeko nabyo byangumyemo. So nageze ndabyiga, ntabwo byoroshye ariko ndabyize. So ndi mu kubirangiza, actually ndabirangiza muri kuno kwezi kwa gatandatu gutaha. So urumva abantu nyine bari mu Swede bazashaka uzabunganira, ndumva ko marketing nziza. Urakoze cyane bwana. Urakoze. Hoya ntabwo ari marketing, ni ibintu biriho kandi turagukeneye. Dukeneye abanyamakuru mu nzego zitandukanye badufasha gusesengura ibyerekeranye n'ibibazo by'itangazamakuru. Urumva mu rwego rw'amategeko uzajya udufasha cyane gusesengura atari iby'itangazamakuru gusa, n'amategeko yandi asanzwe. Ese urumva Gatsimbazi ashobora kukwitabaza igihe bahutajije uburenganzira bw'ikiremwa muntu. Ngewe nakoze specialité mu byerekeranye na anthropologie socio-culturelle, ni ukuvuga ibyerekeranye no kumenya abantu, nkamenya n'ibya imibereho ya societe n'amadini. Urumva ashobora nko kukwitabaza kugira ngo menye ese hari umuntu abyifatamo gute iyo babindikiranye umuntu bakamuza nko gushinga idini ye, cyangwa se bakamubuza uburenganzira bwe. Oya Gatsimbazi nako cyane ijambo ira association Gatsimbazi ubwiye ndi membre wayo, ndi membre honorary wayo. Urumva nta kibazo bagira kimenye. Gatsimbazi ndarabizi ko dufatanya muri byinshi cyane. So turi kumwe muri byose, hari ibyo kuvuganira abantu uburenganzira bw'abanyarwanda abari hano. So turi kumwe muri byose, nta kibazo kirimo bwana Semana. Urumva rero
kandi natwe turi kumwe, uzi ko twatangiranye wowe na Gatsimbazi n'abandi twari twitabaje hirya no hino asosiyasiyo y'abanyamakuru b'abanyarwanda bahunze bari hanze. Tuzongera tukwitabaze tunonosora amategeko y'umuryango wacu, tugeze no kuba dutegezeho byinshi aho asosiyasiyo y'abanyamakuru b'abanyarwanda bahunze aho ihagaze ku kibazo cy'u Rwanda. Icyatuzinduye rero mu batumirwa bacu ni uko tugomba gusesengura itangazamakuru rihagaze gute mu Rwanda. Ese nyuma y'imyaka igera hafi 24 dukoze itangazamakuru muri kiriya gihugu cy'u Rwanda, ubu itangazamakuru ry'u Rwanda rihagaze gute? Turibanda cyane ku buhamya bw'umunyamakuru kandi akaba n'umwarimu wa kaminuza mu by'itangazamakuru witwa Anjane Sundaram. Akaba yaranditse igitabo Band News, hanyuma noneho akaba kimaje kugishyira mu rurimi rw'igifaransa, aho kuri televiziyo y'abafaransa yatanze ubuhamya avuga ati j'ai assisté à la destruction de la presse indépendante. Ni ukuvuga ngo nitegereje mu gihe nakoraga akazi kanjye uburyo itangazamakuru ryigenga barinyonze. Hanyuma tukaza no kureba noneho n'ukuntu byuzuzanya n'ubuhamya bw'abatangazamakuru bw'abanyamakuru bari mu gihugu bwabo, bavuga ukuntu babafata uko bishakiye, bakabajugunya mu modoka nk'ujugunyamo imifuka y'ibijumba cyangwa y'ibishyimbo. Nibyo tugiye gusesengura Didas Gasana na Nixon Gatsimbazi. None nagira ngo reka mpere kuri Nixon Gatsimbazi, aho rubanza ari we ubucura bwacu uvuyeyo, nyuma yacu ngewe na Gasana Didas. Nixon Gatsimbazi, umaje kwitegereza uvuyeyo mu musingi uko nibura wasize bihagaze n'ukuntu ubu ngubu itangazamakuru mu Rwanda rihagaze, watubwira hari icyahindutse, bagarutse inyuma cyane, barivuguruye, ubibona gute Nixon Gatsimbazi? Urakoze Tarisisi kubaza iki kibazo, ariko mu by'ukuri njye navuga ko mu Rwanda nta tangazamakuru rikihaba. Itangazamakuru ryari rihari, leta yararishenye kandi ibigambiriye kugeza iritsembye burundu. Igihari rero navuga ko ari propaganda y'ubutegetsi buri mu gihugu, kuko akenshi usanga 99% ni imiyoboro ikoreshwa n'ubwo butegetsi kugira ngo ubutegetsi buvuga icyo bushaka, bugeze ibyo bushaka ku baturage bari mu gihugu. Nta jwi ryigenga rihari rivugira umunyarwanda uri hasi wakandamijwe nk'uko byaba bimeze mu myaka iyo twari tukiriyo, kuko icyo gihe ho twabashaga kurepresenta abaturage, tukabaha ijambo bakavuga, ibinyamakuru byari byinshi, bigera ahantu hatandukanye, bihura n'abantu batandukanye. Ariko ubu ntabwo icyo kintu kigishoboka. Itangazamakuru ryigenga ryarafunzwe, ubu hari ibinyamakuru bikoreshwa muri propaganda gusa, niko nabivuga. Hari ibinyamakuru bikoreshwa muri propaganda, ariko ntawareka no kuvuga ko hari nk'abanyamakuru bakigerageza nubwo ibintu bitoroshye. Nubwo ibintu bitoroshye, reka mbumvishe nk'akantu gatoya wenda Gasana aze kutubwira icyo abitekerezaho, byerekana yuko hari abakigerageza nubwo uburyo bwo gukora bitoroshye, ariko hari abantu bakigerageza. Reka twumve nk'ubu buhamya, twumve ukuntu byifashe. Gasana aze gukoraho isesengura cyangwa komantere. Ngira ngo Tarisisi, icyo nakubwira ni uko ibintu biratandukanye. Abantu of course hari abantu benshi cyane, ndetse si n'umwe si na babiri bagifite umutima cyangwa se ubushake bwo kugaragaza ukuri. Ariko icyo navuga ko nta tangazamakuru rigihari ni imiyoboro ikoreshwa, ibitangazamakuru bikoreshwa. Abantu bo barahari benshi cyane, ndetse benshi birenze n'uko twebwe tubizi, bafite ubushake, bafite inyota yo kugira ngo bagaragaze ukuri. Abo rero
aho ikoranabuhanga ryaziye, ndavuga interineti, abo bantu bakoresha ubwo buryo, bakoresha za Facebook, bakoresha za WhatsApp, bakoresha za Twitter, bagatanga amakuru bakayaha abari hanze bafite aho bavugira, cyangwa se nabo bagakoresha izo mbuga kugira ngo bavuge ukuri. Naho itangazamakuru ryo ndemeza ko nta tangazamakuru rigihari gusa. Reka urakoze, reka twumve buno buhamya, hanyuma noneho duhe umwanya Didas Gasana arebe niba bihuje n'ibyo twabayemo mu bihe byacu za 2003, 2004 na nyuma yaho musigayeyo, hanyuma noneho agira icyabivugaho. Gasana, dutege amatwi. amakuru usanga itanyereka umugabo we wari utwaye imodoka bari bafite yabo, ati ni umugabo wanjye turi kumwe, mpise mwerekeje ko nari ndi mu ntega n'ubundi nshaka kumanuka i Kigali, arambwira ati turamanuka, reka tubwire kuri tujyane i Kigali. Ubwo yamfatiye hagati mu isantere, ubundi mu ruko mukono hateye hari umuhanda uri straight ubigatuna ukomeza i Kigali, hakaba n'isantere iri ku ruhande ifite indi mihanda ishamikiyeho iva hakurya aho bita za Cyuru n'aho za Rebero na za Nyinabimana, none n'aho ngaho hose. Noneho njye ndi mu isantere, uwo muntu amari yari aturutse muri iyo mihanda ya za Cyuru y'igikana. Akimara kumara isi ntabwo byatinze kuko ntabwo twagenze metero tugeze no kuri 200, twavuye muri santere twinjira muri rompuwe irimo wa muhanda uva Gatuna uzi Kigali, duhita dukata tuva i Kigali, tukigera kuri sitasiyo muri Mfito tukageze ku 150 polisi iduhagarika. iriya sitasiyo iri ku ruhande neza, uzi Kigali iri ku ruhande rw'iburyo, noneho polisi iduhagarika, umushoferi bajya impaka, numva baramubwiye ngo hari ibyaha wakoze, ngo wajennye sirikirasiyo, ngo mu muhanda uzigatuna uza hano ukomeza Kigali, ngo wajennye sirikirasiyo, ngo nicyo gituma ngo ngo niwe bari bakurikiye, none ngo turakubonye, ngo zana ibyangombwa. Undi nawe atangira yisobanura ati mwuka byarama, ati nimba mwarebye neza wenda nimugenzure neza mukore ibishoboka byose, ati ngewe nturutse muri ya muhanda wo hakurya wo ku Cyuru, avuga iyo mihanda ituruka hasi, iyo mihanda y'itaka. Barasiga bati we sanateri ngo ntabwo nzirangaje bakoresha, wenda nimba ari urwo rwego bafite, ariko ni ukuvuga amakanga sanateri mizana. Undi nawe ati ariko koko mwagenzuye mukareba nimba wenda itabikiri inyuma, cyangwa nimba yanahise mukayikurikira, ariko mukareka kundenganya ko rwose atari njye wakoze ayo makosa. Gusigana nk'umunota, bari gusigana nyine sanateri undi ati ni muri kundenganya koko ntibimeze gutya na gutya. Hanyuma Fide ganisha ku kuntu wowe winjiyemo, ukuntu ninjiyemo nk'uko gusigana afite endi bari kumwaka perimi, nibwo navuze ariko se nk'umuntu bahaye ikindi hano mu rukomo, imodoka iturutse muri kiriya gipande nyireba ikamfatira mu isantere hagati y'isankuye kuri uyu muhanda wa Kigali Gatuna, wenda sinatanga amakuru ababwira njyewe ayifatira aho nabonaga ituruka, nta yabafasha mu ibyo bari gusiganamo, wenda mu kuba bamenya ukuri. Nibwo navugiye mu idirishya, nari kwafate, nta nubwo bari abapolisi babiri bahagaze imodoka basanzwe mu muhanda, hari n'iyo modoka ya difite, ariko sinanamubonaga kuko yari yambaye ikoti, ariko ari kumwe n'abandi bapolisi hirya. Nibwo navuze nari kwafate, iyi modoka ngewe mbaye kandi nkurikije hano inyuma mu gasantere, nikuta nimba ari ibibereye mu muhanda Kigali Gatuna, nge mbaye ituruka muri iriya mihanda yo hafi. Nkivuga iryo jambo ntabwo mbizi, wenda biterwa n'ukuntu umuntu yaramutse n'uko yagize gute, bahise banyita inabi ngo we ibyo birakureba se gushyirwa ikigo uravuga iki. Ndavuga ntari ntekereza ko umuturage w'umunyarwanda uwo ari we wese afite uburenganzira bwo gutanga igitekerezo, wenda igihe yumva hari icyo cyafasha kubwumvikana buke cyangwa ku byo ari kubona. nuko wababwiye, nuko nababwiye, bahise bafata ngo mbagusha ngo se ubundi ukora iki. ndavuga ni ngewe usanzwe nkora akazi k'itangazamakuru, ariko ubu ntabwo ndi mu kazi, nari mvuye gutabara. Ariko abanyamakuru ngo mwigize mute ikintu bahise bakurikizaho, yahise abwira umupolisi umwe ngo kambika amapingu, kandi noneho anangeza iruhande mbaye mukasinze, ariko ubwo harimo na za mvugo ze sinzi, wenda polisi ngiye mbona hasa n'aharimo ibice bibiri, hari abapolisi ubona batekereza bagafata umuntu uko bikwiriye, ariko hari n'abandi rimwe na rimwe n'abayobozi babo bazakora ubugenzuzi nabo bigire nk'abaturage gato, hari ya zino turuva n'uwo umukuriye ariko kugira ngo kasi yago chini ngo yihutira ngo
bati ahubwo batomboye batagushyizeho ibiyobyabwenge uretse gato ndashaka ugaruke inyuma kuko wari ugeze bavuga kasi yawe kacini ndashaka numve uburyo wageze ibyumba bagiye bagushoreye byagenze bite aho rero kasi yawe kacini yambara amapingu ugira gute niho nanjye ntabwo nahise nemera kwambara amapingu navuze koko umushoferi mwari mufitanye ikibazo nguri imodoka arayifite ngiyi njye nta makuru nari ntanze ni gute njyewe ari njye ugiye kwambara amapingu ngo ndeba ugiye kumfata nk'igisambo nk'umujura n'ibyo byose ibyo nabivugaga ubwo ndi kuvuga ni uburenganzira bwanjye nubwo ngiye kubabaza icyo bagiye kumpora ariko ikipe yose yahita yinyoherezaho imfatira icyarimwe banyambika amapingu ku mbaraga ndangije kwambara amapingu imodoka yabo batwaramo abantu hari ukuntu ibi inyuma ifite ibyuma bifunze ku buryo akantu ufite ko kwinjiriramo ni kariya gahwanye n'urugi rwayo rw'inyuma bakingura bakarurangaza bakiza ukinjiramo nk'ubona umuserebanya utungu ujya imbere urungu ufunze amapingu urahagaze bakinjiramo ubwo no kumanzamo umutwe ukagenda ubuserebanya nyine ukinjiramo kuko ugenda munsi y'intebe nta nubwo hejuru ho nta n'icyubahiro ntabwo bahagura ngo baragusayidiye baraguterura bagusesekaye ubwo urabyumva nawe mfunze amaboko ndahagaze nawe hagarara kuri iriya modoka ya zigo zabo uhagarare bakubwire ngo wicomemo nawe ubwira ukuntu urinjira muri iriya modoka umazi wo mutwe ugakomeza ariko njye icyo nari nkiri kubabaza icyo gihe nari ndi kuvuga ese mwabayobozi mwe ko mbaye igisambo ko ndeba ngiye nk'igisambo ibi bintu nibyo koko ubu muri kunkorera so bahise bamfata irindira wenda nari kwinjiramo neza mu cyo icyo gihe ako kanya wenda nta rundi rugomo ryo kuvuga ngo barakubita bikabije cyangwa bagize gute uretse ukuntu bashyizemo nyine nk'umushyiramo igiti ariko ngo hari umuntu amuteye igipfunsi aho yamusesekamo ariko bamaze kuyishyiramo icyabayeho banyicaje munsi ya ntebe bagira barangije basubira kunegosiya n'aba mushoferi baramuhamye bataramuhamye ubwo njye nari nsigaye n'ibibazo bimbayeho n'ibyo byose baranjyana bangeza ibyumba bangeza kuri sitasiyo ya polisi abapolisi babo baranshungera bakanga uri kumva ugahangayitse ipisi ngo niko kagize gute gusa icyantangaje ni uko bo twavuganaga icyo gihe kuri uwo mugoroba bankangaga bagira gute babwira bati turabona tugezemo noneho icyantangaje ni uko nagiye kubona nkabona umwe muri bo ni nawe n'ubundi uhita unkorera sitetimenti mu gitondo arongera ajya kumbaza nsanga niwe wopeje nsanga bari kumwe rube mutwari nsanga mu bambwiye amagambo menshi nawe yari arimo ari mugenzi wabo niho nibagize ndavuga ni noneho karabaye yose banzanye n'ugiye kunkorera dosiye ndabona ari umwe muri bo ndavuga karabaye icyo bahise bankurikizaho bahise bankurizaho icyaha ngo ni urukozasoni n'urugomo ku bayobozi b'igihugu ndavuga ni noneho karabaye ngo ni urukozasoni n'urugomo ku bayobozi b'igihugu n'abashinzwe umutekano abayobozi b'igihugu n'abashinzwe umutekano we mfite dokima irimo icyo cyaha ariko niyo bandekuriyeho niyo rukiko rwandekuriyeho irahari niko yanditse ndibaza se koko irengeye gushinzwe urugomo ku bapolisi ku bayobozi b'igihugu kuri bande koko nibura hari uw'ipesi ryavuyeho hari n'uwo nigeze njya gufataho uretse bo bamfata banyambika amapingu ku ngufu banagira nibura hari n'uwo nigeze njya kwizunguzaho n'ipesi nibura ziracika cyangwa gusa n'urwara cyangwa ngira urugomo ku bapolisi n'urukozasoni ko bampagaritse kuri sitasiyo bakanyambika amapingu bakanshyira mu modoka kuko ubwo numvise icyo cyaha ndavuze nti harabaye pe ni ibyo ndabona bikaze icyaha ndababwira nti ibyo rwose ntabwo nabyemera ubwo mu gitondo nibwo twongeye gusubira mu ibazwa ariko bamwe muri bo nyine bakajya baza inyuma bakaza bakambwira bati rero shaho ubu byakaze koresha uko ushoboye wemera icyaha sabe n'imbabazi ati nabo ubundi aha hantu ntabwo babibona ari nacyo ikibazo rimwe na rimwe mba mbona atari byiza nimba banafasha umuntu ntibajye bareka gutangira kumuha inama bashaka kumugusha mu ikosa ahubwo kuko bamwe mu bafashe mu bari kumwe nawe nijoro nibo bagarukaga yihinduye imyenda agahita bakavuga ati shahazi koresha ushoboye wemera icyaha sabe imbabazi ati nabo ubundi ati ntabwo byoroshye ubwo urumva hasohoka ni nk'aho bakuze bafite turamushinja iki ariko reka dushakisha uburyo wabyemerana ku buryo hari n'uwasanze yewe mu biro bya opeji aramanza aramubwira ngo nabasohotse gatoya bamanza mugishe nawe leta yambwiraga ngo wemera icyaha sabe imbabazi ngwite gusa ndavuga asohora opeji se ko banyingingira kwemera icyaha yasohoye opeji muri biro ngo uretse mu bwishyu gatoya agaragara opeji nyine ariko bakorera bose hamwe kuri biro ya sitasiyo ya polisi aho ngaho
nibura uri kugira iki uri kugira gute wambare nk'intama ndi kuvuga ni n'uwo ari we wese none ko nta muntu bambika amapingu bamujyanye mu bukwe cyangwa bamutuye iwe cyangwa bamujyanye ahandi ko amapingu mu Rwanda icyo asobanura kizwi ko batari bagiye kumfasha gutaha i Kigali ubu bari kuvuga ngo rambura wambare ngo kuko uvuze ngo imodoka igutwaye gutaha gusa hanyuma mfite twumvaga bivugwa ko wari wanasinze twumva ko wabakubise kuko kubarwanya ubwo kubakubita byagiye bivugwa ndetse n'inzego tukumva ko aho ngaho kuri station ngo wahohotewe tubwiye bimeze bite hari uwabona kuriye n'urwara wivuge utabeshye ntabeshye rwose ntabwo nifuza kubeshyira bariya bagabo nuko nabayeho mfunzwe nta kindi kibazo cy'itoteza kigeze ribaho cyangwa bagire ikindi bantwara gitandukanye n'icy'abandi banyururu ariko icyo cy'ubusinzi nongere nkigaruke kubwire rwose Angeline nibyo nakubwiye ntangire ntigera amabuso bamaze kunyandikira icyo cyaha n'ibyo bambajije byose nibwo abo twari dufunganywe bavugaga bati ariko tugo bibagiwe kukwishyiraho bateka y'ibiyobyabwenge wenda ko wahuye ibiyobyabwenge cyangwa se bagusanganye n'ababigira gusa kuko baravugaga bati bapfa kuba bagufashe urumva hari ubwo twari dufunganye batubwiraga ukuntu bigeze kumutwara bagera mu nzira bagahagarara bagapapuro bakamukibuka ikindi kintu cyo kongeraho mu byo bari bugushinja bakongera bakandika ku rupapuro bagakomeza bakamutwara ibyo nibyo twaganiraga nk'abantu bari muri makusa cyane cyane ko hariya hari ibintu by'ibiyobyabwenge nyine n'indi ariko bashobora kubona ku kintu kimwe bakadushyiraho ibintu nka bitandatu nka bingane nyine akayabo cyane ariko nabo urumva nk'abantu bagufashe baba bagomba nyine kugaragaza impamvu bagufashe igaragara ifatika ubwo rero ibyo kuvuga ngo ubusinzi rwose ubwo nari mvuye gusanga ngira ngo ndi gusiganwa n'imodoka za nyamaguru manuka i Kigali zitansiga kuko imodoka ya nyuma iriya mu rukomeza yo saa moya n'iminota 20 ndangize ku kanya no gutabara n'ibyo n'ibirimo byose mba ndasinze tundakururutse ni ikibazo ni hanyuma tubwire wenda niba warabashije kubitegereza kuko hari ubuhamya turi kubwirwa n'abaturage bahariya mu rugo niba warabashije kubitegereza bo nta nzoga babonagamo nta cyangwa abaturage babeshya ko bari basinze ndetse na dipisi Anderi rwose reka mubwize ukuri urumva namanutse mu modoka igihe nakavuze nibwo bantwamye intabi bagira gute wenda ngiye kuvuga ngo bari basinze cyangwa bari basinze ariko ibyo kuko bamfataga byo bari bafite imbaraga se bari bafite morale barateguraga rwose biruye bagashyira mu modoka tunyambika amapingu byaragakina ahubwo njye ikimbabaza ni kimwe no kuvuga wenda ngo narwanye nabo urafite ngo icyo kintu cyo kuvuga kirazantungura Anderi nawe rwose niyo nugerageza no kurwana nanjye nta nubwo nzabasha no kugushyirira itesi nabi ngo njye narwanye na polisi na disi ari kumwe n'abapolisi barenga 5 bari bahari hari abari basanzwe mu muhanda hari abagendana nabo mu modoka rwose nuko harabikana ibyo by'inzoga n'iki nyine ubwo bari bamfashe bagombaga kugaragaza impamvu ariko iyo bavuga wenda ko nivanze mu kazi kabo ahubwo kuko ntibyumva nicyo banshinjaga batubuze ngo we bari barwanye n'umushoferi ku buryo ujya gutanga ibyo bitekerezo byawe ndavuga ariko bari bananiranye zana technique urandenganya basigana bagira ngo ninjye natanze igitekerezo n'ubu hari icyo cyabafasha ariko iyo bumva batagikeneye bagombaga kudeka nigumira mu modoka bakamwandika cyangwa bakamureka ariko ntibibe impamvu ya kasi yawe ushinzwe pariki ugize gute amapingu ajya mu modoka nicyo kibazo icyo dukeneye gusobanukirwa ni ukumenya nimba urwego rwa polisi urabona nk'umuyobozi yari gukemura ikibazo ahantu umuturage ashobora kuba yabaza ikibazo cyangwa agatanga ubwunganizi cyangwa agabwira umuturage wenda arengana cyangwa ndakeka yuko Gasana Didasi na Gatsimbazi icyo kiganiro mwagikurikiye muracyumva dushobora gukomeza twakomeza none Gasana Didasi niwe nshaka kugira ngo uyu muntu Fideli Twiringiyimana wa TV1 yaravuye gutabariza umuntu wo mu muryango wageze mu rukomo bimubera ibindi byari gutabariza byari ikiriyo noneho bimuviramo no gufungwa nkawe Gasana Didasi uko akurikiye ukuntu yafunzwe ukuntu bamufatiye hariya mu rukomo hari aho bihuriye n'ibyo twabayemo mu museso mu musingi cyangwa ibindi binyamakuru byagiye bigerageza igihe twari tukiriyo muri iriya myaka y'2003 kugeza wenda 2010 ndakeka ko urabona circumstances cyangwa se ukuriya musore yafashwe we
ni nk'uko haramutse habaye icyaha aho ngaho aho utuye noneho polisi ikaza gukora iperereza hakavayo umuturanyi akakubwira ati nyamara uwo muntu urimo kubaza ufashe ati ndabona atari wakoze atari wateye ibuye ku rugi rw'uyu muntu cyangwa se ati akaguha amakuru ubundi uwo nguwo aba ari umutangabuhamya. nkeka rero ko njyewe ntabwo nzi neza mu by'ukuri niba uyu munyamakuru yarafashwe nk'umunyamakuru cyangwa se yarafashwe nk'umuntu usanzwe, kuko ntabwo numva ko umuntu kuvuga uko ibintu byagenze waba uri umunyamakuru utari we, mbona ko yaba bikwiye kuba ari aseti, ari ikintu cyiza kuri polisi. nawe kuri iyi ka ntabwo tuzi neza ko uyu musore wa TV1 yafashwe kubera ko ari umunyamakuru, ariko hano umupolisi arabivuga aravuga ngo abanyamakuru ngo mwigerezaho ngo niki byozo ngo nibagishyiremo ngo urumva yuko yatavuga ko ari umunyamakuru kuko baramubaje ngo ukora icyo avuze ko ari umunyamakuru nibwo bamwanjamye. urumva yuko kuba afite iyo identite y'ubunyamakuru byatumye wenda byongera ibyo bari kumukorera. birashoboka cyane. tuba twibaze iyo kuba ari umuturage usanzwe rero, tuba twumvikana iyo kuba ari umuturage usanzwe ngira ngo imisomo kabiri. iyo kuba ari umuturage usanzwe wenda ari umukozi w'iriya famiye y'uriya mushuti w'umunyamakuru biganaga irebero akabwira ati nabonye n'ibi ngibi, ari umuturage usanzwe. sinkeka ko polisi yari kumufata ukamufashe. noneho avuze ati bamaze ngo muri kubundi ukora iki, ni umunyamakuru. birashoboka ko byazamuye umujinya w'abapolisi ba DTC, uriya DTC na polisi yari afite kuri iyi saha. ariko kuri iyi saha wabivuze kare, umuntu agiye imbere y'amategeko byagorana kuvuga ati nafashe umunyamakuru, ariko kuba baravuze bati abanyamakuru ngo mugira kariya kajya he, bati mushyire amapingu bakamuterura bakamutwara bakamujugunya muri pikapu ya polisi bakamutwara kuri sitasiyo ya polisi y'Ibyumba. ibyo ngibyo ni ibintu byabagaho no mu Rwanda, mu Rwanda tukiriyo bafataga ndetse semana urabizi ukiri mu Rwanda wavuye kera, ariko utanabwo byari ibintu byabagaho. kandi ni ukuvuga ngo ikibazo kibuka kwibazwa ari umuturage usanzwe bigenda bite. nta n'uruvugiro ubu turamuvugira ko ari umunyamakuru cyangwa se iyi nkuru yamenye ko ari umunyamakuru, ariko yaza kuba ari umuturage usanzwe ubu ngubu ahorera muri kasho. byumvikana neza ko ibiso bya mbere bibaye. muribuka cases amaka yabaye bafite abanyamakuru umunyamakuru w'Times bamufata nawe Gicumbi baramuharasinga bamwambura ibyangombwa bye nawe bamushyira muri pikapu gutyo nk'uko imyaka ishize nawe same case. rero iyi pattern kuno kuntu leta y'u Rwanda n'inzego z'umutekano z'u Rwanda zifata abanyamakuru niko byahoze bimera kuva kera, kuva tukiriyo twanavayo nuko byahoze bigenda. icyo bivuze ni kire, icyo bivuze ni uko hari ikibazo baje gatsimaza uti urabona byaraganutse. njye twabibona kubera ko urebye report ya Reporters for Scale ivuga ko u Rwanda for example mu mwaka wa 2015 yari ku mwanya wa 161. noneho mu mwaka wa 2016 ngo yarazamutse igera ku mwanya 159. noneho mu mwaka ushize wa 2017 report y'umwaka ya Reporters Borders Reporters for Scale ivuga ko u Rwanda rwakomeje kuzamuka rukagera ku mwanya w'156. bivuze ko u Rwanda rurimo gutera imbere mu kubahiriza uburenganzira bw'itangazamakuru. ariko rero igisubizo cyabyo ni iki? igisubizo ni icyo basimbaje yakubwiye ati mu Rwanda nta media ihari. ni ukuvuga ngo kuba u Rwanda ruzamuka muri ranking za Reporters Borders
nuko nta banyamakuru bari guhohoterwa bano tubona nibo batuma u Rwanda nyine rujya kuri iyo myanya bano bakeya tubona because abakabaye bagira ibibazo barahunze cyangwa se barapfuye n'abandi bararumira aho ngaho ntibigatsimbazi kandi nkamenya nawe yuko ibyahoze biba mu Rwanda n'ubu biracyariho igihe kikiriyo n'ubu biracyariho ariko ni ukuvuga ngo ahubwo diferanse nyine ni uko ubu ngubu ababikora ni bakeya abanyaze ni bakeya ku rukiko twari tumaze cyerekezo twari benshi noneho bigatuma u Rwanda ruba rubi cyane ariko ubu ngubu ababikora ni bakeya bigatuma u Rwanda rugaragaza ko rurimo kuzamuka guteza imbere rw'umuntu muntu n'ayo mategeko gutara amakuru atse information ibintu nk'ibyo ngibyo ariko mu by'ukuri u Rwanda vis-à-vis à la métier vis-à-vis la presse ni nka North Korea ni nka Bama nta kinanye kuri ngeri bwana Semana koze cyane ushatse kuvuga rero Gasana yuko umwuka uhumekwa mu Rwanda utuma wenda abanyamakuru bigengesera cyane ku buryo mu gihe cyacu twarafungwaga tugakubitwa ubu ngubu ukavuga uti abatinyuka bakavuga batizigama ni bakeya bituma noneho yuko u Rwanda rugenda ruzamuka kuri uwo mwanya abantu bakabona yuko bubahiza uburenganzira bwa kiremwamuntu ariko ari ukubera ko abanyamakuru noneho bafashe ubundi buryo bwo gukora bigengesereye kurusha uko twakoraga nicyo ngicyo ushatse kutubwira precisely nicyo mu cyongereza twita self censorship cyangwa se mu gifaransa censure l'autocensure precise iyo umuntu akoze self censorship ntabwo ubona ka bituma hungabana ntabwo uri umuntu ajya gufungwa ntabwo uri umuntu akorwa muri za CID za buri munsi ntabwo ubona rusatsi najya kuri televiziyo akagira agashinja agatsimbaza gukora n'amazi y'igihugu ntabwo ubona musonegeye musi na musafazara Imana na ntuza n'abakarugara bajya kuri televiziyo nationale bagashinja agasana n'akabonero na umusatsi wose gukora na FDLR ibyo ntabwo bikiba kubera ko ntabikora urumva niyo mpamvu rero ubona iyo bitabaye rero ntabwo Reporters Without Borders cyangwa se the Committee for Legal Journalists ibona intimidasiyo zo kuri itangazamakuru kubera ko nta banyamakuru bahari bo kugira ngo bazikorerwe for example urebye nk'iyi case urebye iyi report ya Reporters Without Borders y'umwaka ushize cyangwa se imyaka ibiri ishize bavuze abanyamakuru batarenze batatu bavuze mugenzi wacu actually ndi ufunzwe tubivugeho undi wafunzwe azira gufata ku ngufu kana byari kumubeshera ndavuga uyu nguyu uravuga Ntwari uravuga Ntwari precise ndavuga Ntwari yego n'abana bana bamuza bamugisha Ivan ba East African n'abana bana bagiye kuri byara ni bakeya babikora ariko ibuka igihe cyacu bizimo gufungwa twateye gereza cyangwa twateye mabrigate abantu bari benshi gihe so iki gihe rero ubundi bakeya igihe cyacu bari benshi niyo mpamvu rero u Rwanda rugenda ruzamuka so ayowe anagatimbazi mwese ibyo muvuga byose no kuri vrema kuri ngewe ibyo uvuga Gasana Didas nkeka yuko nubwo tutari mu gihugu ariko birigaragaza ndibuka yuko bari baradufatiye ambargo nkatwe ntago twagishoboraga kujya mu makonferanse cyane cyane yateguwe na presidence cyangwa na za ministeri y'igihugu hanyuma n'ibya publicity turabizi ko mu museso bari baradufatiye ambargo amakuru tukagenda tuyashakisha ku bundi buryo ibintu bikorwa bya leta byose ugasanga baraduheza ariko ibindi nyamakuru bikajyamo ibyo rero ni ibintu koko bigaragara ubu ngubu barabareka kuko bazi yuko abantu bose bari buze gukora autocensure no kuvuga hari ibyo badatinyuka kujora cyangwa kuvuga nagira ngo ngaruke ku kibazo cyuriya munyamakuru Fidel twiringiye Imana ndashaka kubaza ikibazo cyanjye Gatsimbazi wakoze itangazamakuru nawe ikinyamakuru Musingi cyahuye n'ibibazo byinshi nyuma
inyuma y'umuseso ndetse wenda mu gihe kimwe hari ibyuzi urabona kiriya ukuntu bafunze Fideli Twiringiye Imana uko bamufashe kuri nakubaza nti harimo ikibazo cyerekeranye na deontology no kuvuga ngo umunyamakuru ashobora nko kujya gufotora cyangwa gutara amakuru yabona nk'umuntu urengana ashobora kuruca karumira kugira ngo wenda batamwaka ibyo yataye amakuru ibikoresho byo gutara amakuru cyangwa se batamutwara muri iyo Rwakira tubishyize muri deontology no kuvuga ubunyamwuga buriya iyo uriya munyamakuru Fideli Twiringiye Imana yicecekera wenda ntibyari kugenda neza wowe ubibona gute umunyamakuru yagombye kwifata gute yabonye nk'umuntu arengana cyangwa se yagombye kuzamurirwa akavuga ubibona gute Gatsimbazi umunyamategeko ari buze nawe kutubwira ukuntu wenda abibona ngiye nkurikije uko wazije ikibazo cyawe nk'umunyamakuru igihe ubonye abantu barengana cyangwa se n'ibindi bintu nk'ibyo bijyanye n'akarengane icyo ukora nk'umunyamakuru ni ukwandika inkuru ukareba ninde urenganya nk'uko inkuru mbese ziba zimeze ivuga inkuru igomba kuba igaragaza n'iryari hehe ninde ibintu nk'ibyo kubera iki ibyo ni byo umunyamakuru icya mbere na mbere agomba gukora naho ibyo kuba wavuganira umuntu ndatekereza ko izo nshingano ari iz'abandi bantu gusa n'abahuje akazi aribo bakora ibintu birebana n'uburenganzira bwa muntu cyangwa se activism ariko akenshi na kenshi usanga izo nshingano zisa n'izigendana cyane zidatandukanye kuri y'uriya munyamakuru rero ndatekereza ko kuba yaragize icyo abaza cyangwa se yarashatse gutanga amakuru y'ibyo we yabonye ahubwo bikamuviramo ingaruka ni ukubera ko nyine bamubajije icyo akora akavuga ko ari umunyamakuru noneho n'abapolisi bakurikiza wenda izina abanyamakuru bafite n'amateka abanyamakuru bafite muri cya gihugu yuko umunyamakuru akwiye guhonyorwa akwiye gukwitwa akwiye kutumvwa akaba aricyo cyatumye bagira reaction nk'iri kuko ntabwo umuntu yapfa kuguhohotera kuko uvuze kuri umunyamakuru bidafite aho bituruka ni ukuvuga ngo umwana iyo ukora ikintu uba urimo kumwigisha bajya bavuga ngo uwiba ahetse umwana bayigisha uwo mugongo so ni ukuvuga ngo n'abapolisi rero bazi ibyo leta yashyigikiye uko yacitsinze abanyamakuru uko yabafataga byose barabizi so bafite aho bakomora iyo hostilite ku banyamakuru none se nka hariya tuve muri teori tuve mu bintu by'amagambo tujye mu bikorwa urabona wowe ugiye gutara amakuru yawe ubonye umuntu yituye hasi ufite kamera yawe urimo gufotora urimo kugira gute wakwikomereza ugafotora nicyo bishatse kuvugaho ufite mu ntuza muri deontology urabona uriya nawe yari nubwo atari mu kazi yaranabasobanuye ko atari mu kazi ariko ari umunyamakuru avuye aha naha ariko iyo etikete y'umunyamakuru ibikomeye yashoboraga kwicecekera ahubwo yazajya i Kigali akandika inkuru agatangaza uko byagenze biterwa n'umuntu ku giti cye aho ngaho hariho uwashoboraga guceceka ntagire icyo avuga nta kosa abakoze kinyamwuga yego hari uwashoboraga kuba yagira icyo avuga nawe nta kosa abakoze kuko ni ikiremwamuntu afite umutima ni umuntu aratekereza usanga byose uwagize icyo avuga n'utagira icyo avuga ariko akagenda akandika inkuru kuko burya n'uwanditse inkuru nawe aba ashaka kugira ngo ya nkuru igire impact
aba yandika kugira ngo uwarenganyije akurikiranwe n'ugize icyo avuga nawe aba agira ngo wa muntu urengana areke kurengana bose rero bahuriza ku kintu kimwe cyo kudashaka ko umuntu arengana. reka twumve umunyamategeko agira icyo atubwira, kuko aho ngaho harimo icyo bita dileme, ni ukuvuga kuba hagati nkora iki ndetse iki. Nkawe Didas Gasana, aho ngaho uriya munyamakuru iyo yicecekera akiyisubirira i Kigali, yagera i Kigali akandika inkuru ku bintu byagenze, agatanga n'ibimenyetso n'iki byose, wenda bari abantu bakaba baza no kubica bakagira gute, ntihavamo ikintu cyo kuvuga ngo la non assistance de la personne en danger, ni ukuvuga wabonye umuntu arengana ariko ntiwamurengera, ntago yazakurikiranwa nko mu mategeko? Didas Gasana, uranyumva neza? Ndakumva neza. Icyo tubwira kuri iyo dilemme iri aho ngaho mu byerekeranye na deontology n'ibintu byo gukora ibintu pratique. Urabona, icyo ni ikibazo cyiza cyane. Urabona, kuri iyi si abantu bose bafite inshingano yo gutabara umuntu uri mu kaga. Ikibazo kikaba ngo bari abantu bari mu kaga, kugira ngo bitume uriya munyamakuru yumva ko afite responsabilité légale yo gutabara umuntu uri mu kaga. Uriya umushoferi n'umudamu we barimo bava ahantu bamuha lifti, noneho baragenda bafatwa na polisi, DPC Gumira n'abandi, ngira ngo barabafata, hanyuma bakanya ko bazi ibyo ngwa n'iki byose n'ibyo ngibyo, bababwira ibyaha bakoze. Now njyewe ubwo aho mbona ikibazo cyaturutse kubona polisi itari interested mu kugira ngo ibone amakuru y'umuntu utari part of the utari pari y'ikibazo. Niyo mpamvu nahereye nkubwirije, haramutse habaye icyaha aho ngaho utuye mu Suwisi, haramutse wenda habaye abantu baje kwiba ku muturanyi wawe, noneho polisi ikaza mu gitondo cyangwa ikaza nijoro, ukabyikute yewe bino bintu byabaye ndi kuri balcon kuko nabibonye aho ngaho ukoze neza cyane kabisa, kuko polisi gushimira, polisi ifite umutangabuhamya waba ushinja cyangwa ushinjura. Aho rero niho mbonera ahubwo ubunyamwuga bubi bwa polisi y'u Rwanda. Polisi y'u Rwanda yakaba yaramufashe nk'umutangabuhamya mu kibazo cyose cyaba ku mushoferi w'iriya modoka, aho kugira ngo ufate nk'umuntu ugiye kubafasha mu kugira ngo bumve ikibazo, noneho we bamugira ikibazo kubera wenda cyari cyase kubera ko wenda bapfa ngo yivanze nawe. None Gasana Didas, turakumva neza, komeza. Rero nuvuga ngo urebye n'icyaha yashinzwe rero urugomo n'urukozasoni ku bayobozi b'igihugu n'inzego z'umutekano. Hanyuma noneho bavuze yuko ngo hubwo abo bari kumwe muri Mabuso ngo baramubwiye bati wagize amahirwe bari no kukongeraho yuko hubwo bagufatanye ibiyobyabwenge. Icyo ni gikomeye cyane. Utagira naho ngo ajya muri Mabuso, ubanza wibaze ngo nitakirize mu mategeko, ibibaho mu mategeko, kirazira mu mategeko kugira ngo umuntu bagufashe ari we uza gukoresha dosiye, ari we uza gukoresha statement muri polisi. Ntabwo bibaho ibyo ngibyo. Yafashwe n'abantu abari bazi kumukoresha statement, ibyo ngibyo ntabwo bibaho kubera ko aho ngaho impartialité yabiri andutse. Ntabwo Semana ntabwo naza nkagufata cyangwa se ntabwo waza ukamfata noneho ukayafata ngo nakoze icyaha, wahindukira rero ujye kumukoresha statement ushinja ibyaha runaka, ukora investigation kandi wari uhari ari wafashe, cyangwa se akajya kunshinja. Ibyo ngibyo ntabwo bibaho mu mategeko, ibyo ngibyo nisakirego. Noneho rero ageze muri Mabuso rero, muri Mabuso baramubwira bati kubwo wowe wagize Imana. Aho niho natangiriye rero. Iyo tutari umunyamakuru rero, nuvuga ngo impamvu batamushinje ibiyobyabwenge petetre n'izindi ndakeka ko bishobora kuba
ari uko bamenye ko wenda hari sitasi afite. ari rero impamvu modesta yivugira Rwanda Investigations Bureau yahoze ari presidentiel yavuze ati baramubaje numva kuri radiyo baramubaje bati ariko se ni gute yabagamiye abashinzwe umutekano ntiyasobanura avuga ko gusa ngo yabaga abashinzwe umutekano ariko ntiyasobanura uburyo yabikozemo. Birakwereka rero ko mu by'ukuri ntacyo yakoze weze gusa yazize kuba ari umunyamakuru noneho ngeneka ko mu by'ukuri bariya bapolisi babonye ko umunyamakuru wese mutwara agiye kubitangaza agiye kutwandika agiye gukora ibingibi n'ibingibi gatandatu tumufunge. ari nayo mpamvu baje kumusaba muri kasho bamubwira bati wowe emera icyaha birangire usinye gusabye imbabazi birangirire aho ngaho kugira ngo bazereke rubanda bati icyaha yarekemeye niyo mpamvu twamurekuye ariko nawe yagize neza arabyanga. So subiza ikibazo wambajije mu mategeko ntabwo yashobora gusiga umuntu mu kaga cyangwa no kuvuga ngo aho ngaho ikibazo kirimo no gusobanura akaga n'iki aho ngaho definisiyo yatandukana. Ushaka kwifata uko amafoto kwanjye akaga gasobanura uburyo butandukanye ariko noneho uramenye ko yakoze vurema yagize neza vurema muri ka y'amategeko kubera ko yatanze ubuhamya ku cyo yabonye. Ni ukuvuga ngo iyo bari abantu ko ari abanyamwuga baravuga bati niba bataranye nawe rero kujya mu rukiko noneho bakaba ikintu bita cross examination bakavuga bati reka tumwipishinge tuvuge tuti uyu muntu arabeshye kubera impamvu ABCD ariko nta muntu ufungwa kubera ko yavuze ati ngende dore ko nabibonye iyo ni demokarasi iyo ni polisi y'u Rwanda aho tuba aho uba aho twabaye ibibaho tugiye mu Rwanda. ndongera nkugarukeho mu kanya. aha rero amahoro ku giti cy'umuntu n'uburenganzira bushobotse mu mibereho ye n'abandi mu migirire yagennye ubwe atabangamiye rubanda nk'uko bazira kubimugirira nabo. amahoro ng'umuyobozi ayobore ng'umubwiriza abwirize gukiranura ashobore gukiza bityo rero nta mubyigano. aha rero amahoro ariko nawe yagize neza arabyanga. So subiza ikibazo wambajije mu mategeko ntabwo yashobora gusiga umuntu mu kaga cyangwa no kuvuga ngo aho ngaho ikibazo kirimo no gusobanura akaga n'iki aho ngaho definisiyo yatandukana. Ushaka kwifata uko amafoto kwanjye akaga gasobanura uburyo butandukanye ariko noneho uramenye ko yakoze vurema yagize neza vurema muri ka y'amategeko kubera ko yatanze ubuhamya ku cyo yabonye. Ni ukuvuga ngo iyo bari abantu ko ari abanyamwuga baravuga bati niba bataranye nawe rero kujya mu rukiko noneho bakaba ikintu bita cross examination bakavuga bati reka tumwipishinge tuvuge tuti uyu muntu arabeshye kubera impamvu ABCD ariko nta muntu ufungwa kubera ko yavuze ati ngende dore ko nabibonye iyo ni demokarasi iyo ni polisi y'u Rwanda aho tuba aho uba aho twabaye ibibaho tugiye mu Rwanda. ndongera nkugarukeho mu kanya. reka mbanze njye kuri Gatsimbazi ndongera nkugaruke mu kanya udusesengure wenda dusoza ibyerekeranye no mu mategeko n'umwuga nyine ukuntu ugomba gukorwa. Gatsimbazi urabona yuko ikibazo gikomeye cyane ni ukugira icyizere. ese
abaturage bazagira icyizere umunyamakuru, bazagira icyizere polisi. Urabona yuko umunyamakuru nubwo bashatse kumupfukirana ariko yaraje arabitangaza, ubu abantu bazi ukuri aho guhagaze, ariko polisi nayo ifite uburyo bwayibeshya ibintu. Wabonye yuko urumva abo bari muri gereza bari kumwe na Fideli baramubwiraga ati ugize amahirwe bari kukugerekeraho ibindi ko wanyweye ibiyobyabwenge ucuruza iki byose. Bimaze iminsi bigenda bigaragara, bakarasa abantu hari ikabuga abamotari, n'ejo bundi barashe umuntu i Nyagatare, barangiza bakavuga ngo yaratwaye ibiyobyabwenge kandi nta kimenyetso kigaragara ngo babishyire ku karubanda. None Gatsimbazi, nk'inzego nk'izo ngizo ziba zihanganye injangwe n'imbeba, niko twakoraga tugikora i Kigali, ubanza ukibyibuka. Ubona bitanga ikihe cyizere cyo kuba umuntu yakora umwuga we w'itangazamakuru muri kiriya gihugu? Urakoze Tarisise, ariko mu by'ukuri ibyo wavuga niba umuturage afite uwo yakwizera, mu by'ukuri nta muntu wo kwizera, nta muntu uri wende gutega amatwi abaturage ngo bavuga akababaro kabo. N'abo banyamakuru nabo ni kimwe n'abo baturage, nabo ntawe ubavuganira. Ndakubwiza ukuri yuko kugeza ubu ngubu bavuga ko mu Rwanda hari amasosiyasiyo arengera abanyamakuru, hari rwa rwego bita rw'abagenzuzi, ariko nubona bakurikirana ikibazo cy'uyu munyamakuru kugira ngo barebe uwarenganyije undi ninde, uzangaye ntibishoboka, cyane cyane yuko uwarenganyije ni nawe washyizeho urwo rwego. Kera twari dufite amasosiyasiyo, hari amasosiyasiyo y'abanyamakuru bigenga, hari n'amasosiyasiyo y'abanyamakuru bakorera leta. Ibyo babikuyeho, amasosiyasiyo yigenga yavuyeho, hajyaho asosiyasiyo bategeka uzayiyobora, bategeka uzaba sekreteri, bategeka uzaba umubitsi. Bose ntabwo ari umunyamakuru wagize uruhare mu kubatora ngo bashyireho. Urabyumva? Ni ukuvuga ngo ndetse n'uyobora urwo rwego akorera leta. None se uzambwira mute ko umuntu ukorera leta kandi bamuzaniye ikirego cy'umunyamakuru wigenga warenganyijwe n'urwego rwa leta? Urashaka kumbwira ko Cleophas Barore azagenda akajya guperereza, yasanga polisi yarahohoteye umunyamakuru akabitangaza? Ntabwo bishoboka. Hari ka nyinshi zagiye ziba z'akarengane, ariko turabizi, tuzi ko ntawe uzarenganura uwarenganye, yaba ubutegetsi yaba n'izo asosiyasiyo bavuga ziriho. nta butabera buzabaho. Ibintu bizaba uko bimeze, ukuburanya ni nawe umushinja, ni nawe umucira urubanza. So urabyumva rero ko nta cyizere cyo gukora itangazamakuru cyangwa kugirira icyizere umuntu cyangwa se urwego runaka. Murakoze. Ndeka utarava kuri icyo kibazo, reka nkubaze, wenda Didas nawe yaraza kubigarukaho mu kanya. Turavuga umwuka abantu bakoreramo, ni ukuvuga l'environnement socio-culturel ou politique abantu bakoreramo, ni ukuvuga uko igihugu giteye, uko society imeze, uko ifunctiona, kugira ngo umuntu akore akazi ke, yaba ari umupolisi yaba ari uwo munyamakuru. Turimo kwibanda ku kibazo cy'abanyamakuru ubu ngubu. Radio Rwanda urabiza ahantu yahoze n'imvaho, babijyanye imbere ya presidence, babijyanye hariya mu Rugwiro. Nk'icyo kintu Gatsimbazi, wowe iyo usesenguye ubona bishatse kwerekana iki? Kandi ari ibinyamakuru, ari ibitangazamakuru byagombye kubera ijisho rubanda, iyo babivanye hariya bakabyiyegereza, bikubwira iki nkawe usesengura? Niba hari ikintu bikubwire mu byerekeranye n'ubwisanzure cyane bw'ibitekerezo n'inzego zifata ibyemezo.
we kwiyegereza oreforo cyangwa se rabu nk'uko bayitangira muri iki gihe ubundi ntacyo byari bikwiye kuvuga. Ese umuntu yakwibaza bayiyegereje kuko yakoraga ibyo badashaka? Igisubizo ni oya. Ntago bayiyegereje kugira ngo bayikontorore kuko yari yateshutse ku murongo bayihaye. Ahubwo ikibazo wari ubajije wenda nuko hari ibinyamakuru usanga biyoborwa n'abantu babaye abapolisi cyangwa se bakiri no muri polisi, abakuriye inzego z'iperereza, ubwo ndavuga nk'ikinyamakuru New Times, ibyo kandi bigafatwa nk'ibinyamakuru byigenga. Icyo nicyo nakubwira ko ari ikibazo cyo kugira ngo bahume amahanga amaso, ariko mu by'ukuri ntabwo kuba bagimuye oreforo bakayishyira hamwe ya perezidansi ntacyo bivuze na gato, kuko nta n'icyo bihinduraho ku mikorere yabo, uko bakoraga sitiri niko bagikora. Ibyo bimenyerewe. Reka mbaze Gasana nawe Didasi niko ubibona? Urabona yuko tugikora hariya mu itangazamakuru twahoraga turwanira yuko ho Conseil de la Presse, no kuvuga High Council, ikigo gikuru gishinzwe itangazamakuru, yuko abakiyobora baba ari abanyamakuru bigenga. Uribuka yuko turwana intambara bariya ba Patrice, bariya ba Rutazibwa, bariya ba Ingabire, bariya ba Kayumba, tuvuga tuti harimo abasirikare, harimo abo bantu bo muri FPR gusa, ntago twibonamo twebwe nk'itangazamakuru ryigenga. Gasana Didasi, icyo kintu kubona bafata noneho n'itangazamakuru bakarishyira mu gikari, navuga ni mu gikari hariya mu Rugwiro, ntago ari bikomeza, ntago ari continuité nk'uko ho Conseil de la Presse High Council yari imeze buriya. Ngiye uko mbikeka, uko mbibona, nshobora kuba nibeshya, uko mbikeka ni nko wafata, ni nko gushyira umuhoro hejuru y'umuntu, ni nko gufata ntuza, ni nko gufata, urabona iyo uri mu muhanda utwaye imodoka ukaba uzi ngo umuhanda wose wuzuye kamera, uritonda. Mbona ko Urugwiro ari kamera hejuru y'ibyo binyamakuru n'abo bashinzwe itangazamakuru, bikaba ubundi bidakwiye ko mu by'ukuri ntabwo ubundi bikwiye ina demokarasi, muri demokarasi kugira ngo nta naho media ikwiye kubihurira na gato na power executive na executive power. Ariko noneho ngira ngo ikintu mu kanya gikomeye cyane tuvuga ngo urebye socio politique, l'environnement politique, environnement, afite ntabwo dukwiye gufata umunyamakuru wo mu Rwanda nduba niba kwisubiramo, sinzi niba ari Ekoyande. Turakumva neza, banza ari Gatsimbazi wari ugize, ariko biratunganye. Good. Ntabwo dufite umunyamakuru mu Rwanda ngo tumufate the whole ya context y'ukuntu u Rwanda rumeze ubu ngubu. Umunyamakuru mu Rwanda ni muntu ki? Umucamanza wo mu Rwanda ni muntu ki? Nyapolitiki uri mu Rwanda ni muntu ki? Umuperezida uri mu Rwanda ni muntu ki? Umupolisi uri mu Rwanda ni muntu ki? Ni ukuvuga ngo hari sociopolitique, environnement sociopolitique iri mu Rwanda ituma umunyamakuru adakora ibyo akwiye kuba akora, kimwe n'uko iyo sociopolitique, iyo environnement sociopolitique itemerera umucamanza kuba akora icyo akora, kubera ko abiri ibyo gukora. Niyo mpamvu bamurirwa Prosperi bahunze bamaze kutarabiza Mungu Pasiteri yashyiraho akatubwira ati narabihatiwe. Niyo mpamvu ubona mukuru arinda kugeza n'isaha arimo kwemeza ko Victoire Ingabire yakoze ibyaha, ariko mu by'ukuri ari presiyo za leta bashyize kuri Cour Supreme. Niyo mpamvu umupolisi uri mu Rwanda ashobora gusanga Bwana Nelson Gasimbazi nta cyaha afite, ariko mu gihe umuyobozi wa CID, mu gihe umuyobozi wa Rwanda Investigation Bureau RIB yambwiye ati uwo musore turashaka umufunge,
agomba gushaka impamvu amufunga byanze bikunze. So niyo mpamvu rero ntabwo context ya media cyo kwikura muri context yose ya context iri wholesale yose y'u Rwanda, abanyamakuru, abanyapolitike, abacamanza, abapolisi, abaopereji bose bari ku jisho, bari kuri ya kamera y'umukuru w'igihugu y'umutekitatire na nuzo na kebo na gitangaza agasiko k'abantu bayoboranye igihugu bashaka ko ibintu bigenda uko bigenda kugira ngo bagomeze bakareba abanyarwanda bimike umwijima mu banyarwanda. Umunyarwanda ntamenye amakuru mazima ari mu Rwanda, umunyarwanda ahora mu mwijima, umunyarwanda ahora amenya ko ahora ahabwa amakuru yahawe n'izuba kandi izuba kibaho amakuru yahawe n'imvaho n'igihe igihe ibyo ngibyo. So ni context rero. So rero bamwe babyanze rero n'abana ba Fideli sinzi yakoze mu by'ukuri usanga amakuru ariko nk'abana ba Ntwari, bano ba Diane Rwigara, bano ba Gilbert mwene data bavuze bati oye ibintu ntabwo kimwe ko bikwiye. Niyo mpamvu mbona mwabize barafunze, abandi barahunze, impamvu tuvugira hano twese ngubu. Niyo mpamvu n'aba ngaba niba gutangaza yagize n'abahunga ejo bundi. Niko sosiyo Rwanda sosiyo politiki imeze. Media ntabwo kwivana rero muri context large ya sosiyo politiki critère environment mu Rwanda. Tough Gun Top 5 side mu byifuzo bitandukanye byinshi by'abantu, ibi ni byo byacu. Iyo urebye mu ngimbi nyinshi nizasamye gusa numva zibye icyizere. Twabyirutse twumva ko ibyiza biri imbere, imyaka igashira n'indi igataha. Urugamba nakwitaho rw'ubuzima twararurwanya tunahombera amashumi menshi, hasigaye ngerere bahora n'igito twasabitswe n'inkovu z'amateka. Reba nawe ko kumenya igifu umwana amenya no kujya mu kanwa k'inzoka guhiga, bikemera ibyaha igakora mu kanwa k'intara aho kugijyapfa kwicuruza. Still ndaganya ku bw'urungano bagangsta n'amabubuti mwana murabe maso. Still tough gang ikiri street bisi ihumure naryo riba rihari please respect. Turi boye zabo turibona aho tuva, kuba tutavuga suka ibitwiri mu busa. Mu buzima ubundi umugabo arimenya, burya imitima yacu yuzuyemo amaganya. Turi boye zabo turibona aho tuva, kuba tutavuga suka ibitwiri mu busa. Mu buzima ubundi umugabo arimenya, burya imitima yacu yuzuyemo amaganya. Akami ka muntu n'umutima we nuko tubona dutambura tu ntawe uzi ibyacu. Namenye neza ku isi si wacu, twe turi abagenzi twambariye gusoza tutanduranya. Nawe ndorera abisi banshobeye, uricecekera bakakwita kuri umucuyi. Ndaruca nkarumira dore n'ubundi ntacyo nazi ko nagerageje kuvuga bakanyita nyombayire. Nawe nyiyombera ubu nisunze microphone, uzaherahe wanga kumva kandi ukunda beats. Snare hip hop inkora hano acanganyikirwa nkatura nkavuga uzabifata uko ushaka. Burya ngo ukene ufite itungo rikakugoboka, slang zadukuyeho umwami yakweba usyete. Hafu nitwiburira akabonanwa nikabura, turacyafite amarira n'amaganya ku mishahara. Turi boye zabo turibona aho tuva, kuba tutavuga suka ibitwiri mu busa. Mu buzima ubundi umugabo arimenya, burya imitima yacu yuzuyemo amaganya. Turi boye zabo turibona aho tuva, kuba tutavuga suka ibitwiri mu busa. Mu buzima ubundi environnement ni ukuvuga iyo uko sosiyete iteye uko ikora, nibyo nyine turimo gusesengura tukareba abanyamakuru byo bakoresha iki babyitwaramo gutya. Nagira ngo nongere nkugaruke Didas Gasana, urabona tugaruke none ku kibazo cya Ntwari urabona baramufashe bamufatiye ku Kacyiru niba narakurikiye neza. Iyo atagira ibi byuma ngurukana buhamya cyangwa bumenyi ibi twita za internet n'iki akohereza ka message baba baramurigishije. Twebwe uribuka yuko twebwe
bantangiraga nko muri parloma bakambuza gutara amakuru nkaza nijujuta, wowe ukajya i Nyamirambo bakakubuza kwinjira ukaza wijujuta, wenda ukahamagara nko kuri biro cyangwa ukampamagara nkaguhamagara ya article twagombaga gusohora ntigisohotse kubera yuko batubuje kwinjira. Ariko yo babaga bagufashe cyangwa bamfashe, ntago twebwe twari dufite ubwo buryo bwihuse buguruka vuba vuba ngo nibura twitabarize cyangwa n'abandi badutabarize. Urabona hatari itandukaniro nini mu gihe cyacu n'iki gihe Gasana Didas? Very much so. Cyane rwose cyane kubera ko ubu ngubu donc internet revolution digitale yakoze revolution muri media no muri genesis ku bikorwa. Ubu ngubu umuntu wese ufite smartphone ashobora kuba photographer, ashobora kuba umunyamakuru ufotora. Umuntu wese ufite access kuri computer cyangwa se kuri smartphone ashobora kubona kuri Facebook, kuri Twitter, akaba umunyamakuru agatanga amakuru. So ubu ngubu ibintu byaroroshye ntabwo bimeze nk'iby'iwacu. Abantu bamenya amakuru rugikubita. Ubu ntabwo bimeze nk'ibyo kera kudishakisha tugiye gushakisha aho bakabonera bari, aho basemana bari, aho bagatimbazi bari, aho bagasana bari. Ariko ubu ngubu ujya gufatwa ukabutanza message nibura abantu bo hanze bagatera induru. So neza ko ari ikintu cyiza cyane cyabaye cyiza cyane kabisa kugira ngo byafashwe n'abanyamakuru mu Rwanda kugira ngo niba tujye tumenya ibintu biberayo kimwe n'abanyapolitike kimwe n'aba ubu ntabwo bimeze kuko bimeze kera bwana Semana. Gatsimbazi urabona yuko amajyambere agenda yihuta no gutabariza abantu. Twavuze yuko ufite akantu k'agakeregeshwa, nubwo nkwita agakeregeshwa ariko ni ikintu gikomeye kuko wafashe engagement, wafashe umugambi wo gushinga association irengera uburenganzira bw'ikiremwa muntu. Ugira amahirwe yuko Didas Gasana nyine mu by'amategeko azajya kuba hafi ubwo ngubwo no kurengera uburenganzira bw'itangazamakuru muri association yacu, nabyo tuzajya twifashishe Gasana Didas. Gatsimbazi iyo ubona nk'ibi bintu uko bimeze, ni nahanga wabonye yuko baza kuduhiga bakaza guhiga umuntu uvuga i Kigali ukora analize, ubona nko mu burenganzira bw'ikiremwa muntu byari bikwiye kugenda gute kugira ngo nibura abantu namwe mukorane n'itangazamakuru cyangwa se itangazamakuru ryitabaze nk'inyandiko zanyu ko mu kurengera uburenganzira bw'ikiremwa muntu? Gatsimbazi mbona bagiswata badahita bajyana inkuru ngo bazishyire ku rubuga nk'itangazamakuru. ntago ari endefi, ntago ari ikintu wenda mu byerekeranye no gutumatumanaho n'uburenganzira bw'itangazamakuru bagombye nanone gusuzuma. Birumvikana nk'uko bivuga, burya umuntu aba afite uburenganzira bwo kumenya no gutanga amakuru no kwisanzura mu kuvuga. Ubwo ni uburenganzira bw'ibanze umuntu wese yemerewe ku isi yose, nubwo hari leta z'ibitugu zikuraho zambura abaturage ubwo burenganzira bwabo, ariko ubwo burenganzira ni uburenganzira bw'ibanze umuntu wese akwiye kugira, tudatekereje kuri izo leta ziha kwambura abantu ubwo burenganzira. So mu Rwanda rero naho abantu bambuwe uburenganzira bwo kwisanzura mu bitekerezo, kwisanzura mu kwishyira hamwe, kwisanzura mu kumenya amakuru, aho ndetse n'amaradiyo amwe yafunzwe yatangaga amakuru nka za BBC. Ubwo nabwo ni uburenganzira bw'umuntu buba bwahutajwe. Hanyuma hakabaho n'uburenganzira bwo kuvuga icyo ushaka, ubwo nabwo bwarafunzwe mu Rwanda. Ariko ntabwo umuntu yavuga yuko buzahora bufunze iteka n'iteka. Ibihugu tumaze kubona amateka y'ibihugu byinshi byagiye bikora revolution, abaturage bagakora revolution bakareklama uburenganzira bwabo,
kandi bigakunda. So dufite icyizere rero nuko mu Rwanda abaturage batazakomeza gukandamizwa iteka n'iteka, ahubwo bazageraho bakareklama uburenganzira bwabo bw'ibanze. reka noneho dusoza ikiganiro cyacu, ariko noneho mbabwira ngo hari endefi, ni ukuvuga hari ikintu abantu bakunze kutubaza bati ko mwakoze mu binyamakuru byadususurutsaga, byaduhaga amakuru uko igihugu kimeze adafunguye, mukayaduha rwose adafunguye, bati ibintu byasubiye inyuma, bakavuga bati nta nubwo mutwandikira utwo tuntu cyangwa ngo mudushyire ku mbuga nkoranyambaga ibitekerezo byanyu. Ndagira ngo mbumvishe ikiganiro cya Anjani Sundram mu gitabo cye yasohoye Band News, hanyuma noneho mu kiganiro wamaje gushyira mu gifaransa, aho yivugira ati j'ai assisté à la destruction de la presse indépendante. Hanyuma noneho turebe ese kuki abanyamahanga aribo baza gutanga ubuhamya ku by'iwacu, twebwe bigahora mu magambo, twebwe bipfira he. Reka mbanze mbumvishe iyo témoignage. Bonjour Anjan Sundaram. Bonjour. Merci d'être avec nous. Alors vous avez fait, si je ne me trompe pas, des études de mathématiques aux États-Unis. C'est ça. Avant de changer de route pour devenir journaliste en République démocratique du Congo. Vous avez vécu plusieurs années à Kinshasa. Ça en est devenu un livre d'ailleurs, Kinshasa jusqu'au cou. Et puis vous avez travaillé aussi en Centrafrique et avant ça au Rwanda. Au Rwanda, vous étiez grand reporter pour plusieurs médias internationaux et aussi pour animer un programme de formation au journalisme. Vous avez rendu compte de votre expérience au Rwanda dans ce livre, donc Bad News, aux éditions, vous allez m'aider, Marchiali, aux éditions Marchiali, oui. Et donc c'est un livre qui vient de sortir en français, il avait été publié en anglais, je crois, en 2016. Quel était votre objectif en arrivant à Kigali en 2009 ? En fait, je suis arrivé en 2009 pour former des journalistes. En fait, d'ailleurs, j'avais une mission personnelle d'écrire le livre sur le Congo. Je ne me suis pas trop intéressé au Rwanda à l'époque. J'ai eu cette occasion, l'opportunité à former des journalistes rwandais et je l'ai pris comme une manière de gagner ma vie aussi, avoir un rapport avec la société rwandaise. Et du coup, les journalistes rwandais ont commencé à raconter l'harcèlement, la répression et un par un, ils ont commencé à être attaqués, emprisonnés, torturés, même moi tués par le régime rwandais. Alors 2009, c'était un an avant la réélection, enfin l'élection présidentielle en 2010. À ce moment-là, le pouvoir rwandais contrôle la presse, il ne tolère aucune opposition. En 2010, totalement, je me suis rendu compte que j'avais témoigné à la destruction de la presse libre, indépendante au Rwanda. Et comme c'est la presse qui nous amène souvent la mauvaise nouvelle, ça se passe dans le silence. Ouais. Et je me suis senti obligé à écrire les histoires des courageux journalistes rwandais qui ont essayé à faire face à ce pouvoir, quand même faire leur travail, leur métier de journalisme. À la fin du livre, d'ailleurs, vous citez les noms d'une soixantaine de journalistes. Hein. Certains sont morts, d'autres ont disparu, d'autres sont en prison, ont perdu leur travail, ou d'autres ont choisi le chemin de l'exil. Tout ça, ce sont des situations que vous avez rencontrées, que vous avez vécues. C'est ça. Je suis de près dans le livre, à peu près 12 journalistes, mais à travers les années, dans les dernières 20 années, à peu près chaque 3 mois, il y a eu un journaliste qui a soit perdu son travail, disparu, a été tué, des situations vraiment, vraiment graves qui ont l'effet cumulatif a été une silence total. Il n'y a pas de presse indépendante au Rwanda, selon vous ? Il y a toujours des journalistes qui vivent dans le pays, qui essayent, qui surgissent de temps en temps, mais en général, non. Il y a seulement une voix, la voix du gouvernement. Et c'est très dangereux compte tenu de l'histoire du Rwanda, une histoire de génocide, une génocide qui a été accélérée par une répression de la média à l'époque. Et une répression des discours alternatifs. Vous n'iriez pas dire, comme certains le disent, que le président Kagame a lui-même provoqué ce génocide pour pouvoir prendre le pouvoir. C'est une thèse que certains osent défendre. Bon, je crois que la guerre que Kagame a initiée a fait partie, c'est indiscutable, a fait partie des conditions qui a terminé dans un génocide. De là à dire que c'est sa responsabilité entière, je dis qu'il y a plusieurs acteurs et il en fait partie. Et d'ailleurs, l'histoire du génocide et tout ce qui s'est passé pendant le génocide est très mal compris parce que
Kagame ne laisse pas les chercheurs et les journalistes travailler librement, surtout de cette époque, parce que c'est tellement important à son Donc à partir de 1994, comme s'il y avait quelque chose à cacher. Oui, et il a construit une narrative qui est essentielle à son pouvoir, à son légitimité. Alors il ne laisse pas d'autres personnes bousculer cette narrative. En même temps, on évoque souvent la réussite économique du Rwanda. Il y a une croissance très forte, une réduction de la pauvreté, un système de santé, de retraite performant, inégalé presque partout ailleurs en Afrique, la lutte contre la corruption. Donc finalement, le bilan de ce régime est plutôt positif. Bon, il y a plein de dictatures dans lesquelles il y a des routes et des hôpitaux et des écoles qui se fait construire, comme en Libye sous Kadhafi, en Syrie sous Bachar al-Assad. Pour vous, le régime rwandais est une dictature? C'est complètement une dictature et ça, c'est pas très différent qu'Irak sous Saddam Hussein ou Syrie ou Libye. Sauf que ça justifie pas une dictature et il y a plein de gens qui souffrent. Et d'ailleurs, il y a toujours un risque d'une violence qu'on voit dans d'autres pays aussi. Aujourd'hui, qu'est-ce que risque un journaliste qui se met en travers de la route de Kagame? Il risque d'être... les risques varient. Tu peux perdre ton travail, la banque demande tout d'un coup que tu rendes le prêt. Tu as ton enfant perd sa place à l'école. Des petites exactions que tu peux même pas tracer ou cibler. Tu peux perdre ton passeport, tu peux perdre le droit de voyager, tu peux... aux exactions physiques, des harcèlements sérieux, tu peux perdre ta vie même. Comment dirais-je, empêcher la liberté de la presse, le travail des journalistes, pour vous, c'est le signe d'une dictature? C'est ça d'abord une dictature? C'est limiter la liberté d'expression? C'est une des signes. C'est une des signes. C'est pas le seul. Kagame a détruit toutes les institutions comme la justice, le Parlement. Il a concentré le pouvoir en lui-même. Et c'est ça le signe de dictature. Lui, il contrôle le pays et s'il dit... Vous-même, vous avez été menacé? Quand j'ai sorti mon livre, on m'a envoyé des menaces. J'ai reçu de l'aide sécuritaire pendant que j'ai fait des discours, etc. Mais je veux pas... Les journalistes rwandais dont je parle ont perdu leur vie, ont perdu leurs membres de famille. Alors, en un mot, ce sera ma dernière question. Le livre a été écrit entre 2009 et 2013. Vous avez l'impression que la situation s'est améliorée ou s'est aggravée depuis lors? Ça s'aggrave, ça n'a pas changé. La tendance est claire depuis les années 2000. Il y a une fermeture progressive. Merci beaucoup Anjan Sundaram. Donc votre regard sur notamment, mais pas seulement, la liberté de la presse et le régime donc, du président Kagame au Rwanda. Bad News donc aux éditions Marcali. Merci d'être venu. bakaba bajujubye ati nagize rwose niboneye itangazamakuru barimo kurikubita inshoka itangazamakuru ryigenga. Gasana Didasi, kuba byandika kabisohora twebwe tukaba wenda tugihugiye mu bindi gutya, aho ntabwo ari endefi, ntabwo ari ikintu wenda ikimenyetso yuko natwe dufite ibyo tuzabazwa mu mateka y'ikiriya gihugu kandi tuzi? ntabwo namenya nawe bwanasema aho ngaho kubera ko naho turi aha ngaha ndumva ko nta muntu n'umwe wigeze uteshura ku nshingano ze yahawe n'igihugu, yahawe n'u Rwanda. Umuntu w'umunyarwanda kuba abona ibibazo by'u Rwanda akabiceceka ntabivuge, ikibazo kiba cyavutse kandi ari wowe ari gasimbaza ari njyewe nubwo nabikoze. So cyangwa ni ukuvuga ngo abantu bakoresha media zitandukanye. Arushoboye kwandika ibitabo arabyandika, Anjan Sundaram arushoboye kujya kuri Twitter agahora abwira abantu amakuru arabikora, arushoboye kujya kuri za Facebook akajya arabwira abantu arabikora, arushoboye kujya ku maradiyo nk'aya ngaya agatanga nk'ibino biganiro arabikora, ariho n'abantu mu biganiro bisanzwe muri konferanse arabikora, ari usaba gahunda muri paroma z'igihugu yahungiyemo akabwira ukuntu ibibazo bimeze mu gihugu cy'amaboko cye arabikora. So numva abantu babikora mu buryo butandukanye, ariko noneho ngira ngo wenda nanone wenda kubaho sayinaji, umuntu akwita sayinaji, ukuntu wenda ibyo bikorwa byose byahuzwa, wenda abantu bagashaka ibyo bavuga bati, abantu bari hanze bavuga bati ariko se abanyamakuru nk'abo wenda bari hanze bakavuga bati ariko se ntabwo twakubwiye kugira ngo dufashe bano barumuna bacu bari mu Rwanda. Ibyo ngibyo umuntu yabireba, ariko kuvuga ko wenda twe turi hanze twakoze defi
oya n'abari mu gihugu ntabwo ari twebwe turi hanze gusa n'abari mu gihugu kuko ndahera wenda yuko wenda abana bacu abuzukuru bacu bashobora kuzajya bumva ngo baravuze urabona ko ibinyamakuru byacu bashobora kuba barabitwitse wenda bisigaye hake muri za librori muri za archive bakavuga bati dukeneye kumenya uko ibintu byakorwaga. Halo Gasana Didas? Halo uranyumva neza? Ndakumva rangiza igitekerezo cyawe. Ntabwo niba ikibazo wera no ko wagiye ngira ngo wagiye muri 2004 aka turabona tumaze kuva mu Rwanda muri 2010 twageze kuyashinga ikinyamakuru cya Newsline kugira ngo tugikorere Uganda kijya mu Rwanda ariko u Rwanda kopi edition ya mbere bayifata ku mpaka bayibuza kwinjira abo bana ibyo nibyo bazabisoma abana bacu bazabisoma bavuga nta kubona abantu batageze tugeze hanze rero what are you doing icyo dukora ni turavugana bariyo ibintu dukora ubu ngubu ibyo dukora ku maradiyo atandukanye ibyo ni kuri Facebook za Twitter za ku maradiyo atandukanye mu makofa dukora ahangaha and na social media yaradufashije tekinoloji yaradufashije kuko for example nk'urugero itariki 28 z'ukwezi kwa Mutarama mu 2006 igihe Ntwari yafatwaga bwa mbere azira gufata umwana ku ngufu umukobwa w'imyaka 20 ufite ku ngufu twese tubimenya kire gute turabisekuza turabitangaza noneho amahanga arahaguruka za Reporters Borders ziragira zibaza leta afungurwa nyuma y'imyaka 3 ako noneho ifatiye comparison na Furaha Mugisha batwaye nijoro muri 2007 baramwambutsa muri Tanzania abimpunzi nta itegeko nta yari ihari nta buryo tubwira ingendo iwanjye ndiremera bagenzi banjye bakabonero bari wabo iremera fari Kacyiru turamubuze neza tubari misatu twataye umutwe wowe waragiye urumva kubera ko icyo gihe ntabwo social media zari zihari ariko ubu ngubu ikintu cyose kibaye umuntu wese mu Rwanda ufite social media ufite internet avuga ati ibintu bimbaye kuko ntihari bigenze ubu ngubu tukamuvuganira kandi tukanamusapotinga tugashaka tumusakira abavuka kugeza dute ibyo ngibyo abana bacu bazabisoma bazavuga bati nta kuntu batagize ariko ntibivuze ko bitabuze ko abantu bagira sayinage bakwishyira hamwe bakavuga bati twakora iki kirenze icyo dukora ubu ngubu kugira ngo ibintu bijye imbere ndumva ariko nakubwira muri make bwanasema nakoze cyane urakoze Gasana Didasi twakora iki kugira ngo noneho iryo jwi abantu bakeneye ryagiye rigira icyo bibagezaho kandi rikenewe kugira ngo tumurikire na bari abantu bari Kigali iyo mvuze bari abantu bari Kigali ni ubutegetsi kuko abanyamakuru bo bakora uko babishoboye hakorwa iki Gatsimbazi twakongera tukisuganya nk'abanyamakuru tukareba wenda uko twahuza imbaraga wa mugani urabona ko benshi dufite association nyine z'uburenganzira bw'ikiremwa muntu hari abanyamategeko hari abinjira muri diplomasi nahe twakora iki Gatsimbazi kugira ngo abo bantu batubaza ngo ese ko mukora mutatanye twabumva gute ngo twumve ijwi rimwe ry'abanyamakuru twakora iki nk'uko Didasi yabivuze nta kindi narenzaho buri wese akora buri wese ufite icyo akora n'ukuntu agikora byose birahuriza ku kintu kimwe kuko n'abubaka inzu hari uzana imiganda hari uzana imbariro hari uzana buri umwe akazana ikintu bakubaka inzu bakayuzuza so ndatekereza ko ibyo dukora byose biruzuzanya nk'uko Didasi yabivuze kandi ntekereza ko nta kibazo kirimo ntabwo ari ngombwa ngo abantu bose bakore ikintu kimwe ahubwo icyangombwa ni ugukomeza kugira umurava n'ubushake bwo gukora imirimo igamije
ineza y'u Rwanda. Icyo kintu cyo n'ubu ngubu nikidukoze ni igikorwa cyiza kugira ngo twibuke yuko dufite bagenzi bacu basigaye muri iyo environnement itameze neza bakoreramo ariko bakagerageza kutugezaho amakuru natwe tukagerageza kubabera ijisho aho turi. Gasana Didas, mu gusoza ikiganiro cyacu ubu turimo gusoza ikiganiro cyacu, nakaye kajambo wabwira abanyamakuru muri rusange cyane cyane bagenzi bacu uzi umwuka bakoreramo hariya muri kiriya gihugu turimo gusoza? Well, asante sana, icyo ni cyo kigoye cyane, ariko icyo nababwira ni uko ntabwo kubitwarumira ari byo itangazamakuru. Gutinya ntabwo itangazamakuru. Itangazamakuru ni risque business, ni business very risque. Ku isi yose hari amakuru baba bari ku nkeke, ariko bisaba ubutwari, bisaba no kugira that ambition, kugira kwitanga kugira ngo uharanire ko umunyarwanda, papa wawe, mama wawe, mwana wawe, muzukuru wawe, cyangwa se umuturage runaka, waba uri mu mujyi, umuturage uri ku Kibuye, uri muri Karongi, uri Nyagatare, amenya amakuru, amenya icyo leta ikora mu izina ryayo. Mu gihe rero abanyamakuru bagenzi banjye bari mu Rwanda kuri iyi saha bemeye presiyo ya leta yo kugira ngo abaturage bazumve icyo leta ishaka ko bamenya, icyo gihe itangazamakuru riba ryapfuye. Itangazamakuru hari impamvu yitwa fourth estate. Fourth estate bivuze ngo nyuma ya executive na ntuzo na judiciary na legislature hazaho noneho media. Umanywa neza? Turakumva komeza igitekerezo cya nyuma y'ubutegetsi nyubahiriza tegeko nshinga-amategeko n'ubucamanza hazaho itangazamakuru nk'urundi rwego narwo rufite imbaraga cyane cyane imbaraga, iyo tuvuze imbaraga, mu kubaka igihugu, mu gufasha abantu kubaho neza no kwisanzura mu burenganzira bwabo. Exactement. Kandi nta leta n'imwe yaba y'Amerika, yaba Honda ahangaha, yaba Enehoya yigeze iha ubwo bwisanzure abanyamakuru batabuharaniye. Because impamvu ni uko nta muntu n'umwe ukenera umuntu wamusaba contability, wamusaba kugira ngo atange contability y'ibintu akora. Niyo mpamvu leta zose zibasha kugira ngo zikande itangazamakuru. Noneho impamvu aho ndi cyangwa se ahuri muri Switzerland cyangwa se muri Amerika cyangwa se muri UK itangazamakuru rifite liberté rifite nuko babiharaniye bigashyira point yaho niho baba baholdinga, donc babwira abaturage b'ibihugu barimo icyo leta ikora mu izina ryabo. U Rwanda rero Semana arahunze, Gatimba arahunze, Rwanda bose barahunze, bande yande Didas baragiye, abasigaye abateye ibirenge mu byacu, ubwo tutegereje n'abapfuye ba Rugambage n'abandi bose n'Abayingabire n'abacyasibiri Kamara bagomba kumenya yuko uburenganzira bwabo batazabuhabwa ku isahane, bagomba kubuharanira. Bana guceceka, bana kuvuga ngo tugende murongo wa leta, bagomba kumenya ko bafitanye igihango n'Abanyarwanda, ntabwo bafitanye igihango na leta iriho, kubera ko leta zirahinduka. Leta yahinduka uyu munsi, yahinduka ejo bundi, haza leta imeze gute. Umunyamakuru agomba guhura na leta, umunyamakuru agomba kumenya ko inyungu z'umuturage, kugira ngo amakuru akwiye kumenya ibyo leta ikora mu izina rye, ari inshingano y'umunyamakuru kugira ngo abitangaze. Ndumva rero ntabwo ari kugira ngo kabisa dukubita agashyi, kandi banamenye ko ingaruka zizabaho kabisa. Amateka azabibashimira, aho kugira ngo amateka azabagaye kuba baremeye kuri Karumira kugira ngo izo ngaruka zibageraho. Nagashimira yuko
bavuga bati nagushima njye Gatsimbazi Nelson ubwo njyewe ndiko ibindi ngiye kugira ngo amajwi azanyuze gutya aho kugira ngo njye ngo leta noneho u Rwanda abanyarwanda abuzukuruza banje bazavuga bati Gatsimbazi soguru wacu yagiye murongo wa leta aho yavuze ibyo leta ikora muri cyacu ndumva ariko ariyo nama nagira abanyamakuru bari muri Rwanda ubu ngubu bwana Stefan twumvikanye neza ariko tuva hari abana bavuga aho ngaho twumvikanye neza wumvikanye neza turakumva neza banza Nelson Gatsimbazi ubanza hari yatuzaniye abanyamakuru batoya ariko abanyamakuru bato ubwo barimo kubyumva nabo bazadufasha hari sinzi niba ari cyangwa baturuka handi ariko nta kibazo nabo tuba tubakeneye kuko nibo turimo kugira ngo dusize ikibanza bazadufashe rwose abandi n'abashyize mu kimba n'abafunyanye oya ntukabafungirane ujye ubaha uburenganzira rwose bwo kwisanzura Nelson Gatsimbazi Gasana Didasi mu kanya yaravuze yuko kuba barafashe Orenforu nimba bakabijyana hariya mu Rugwiro ni nko kugufatira inkota ku gakanu ngo ngaho kora itangazamakuru iyo nkota ku gakanu uko ubibona wowe Gatsimbazi urabona ukareba n'umwuka nyine igihugu kirimo n'ukuntu ibintu bimeze akajambo ka ubona kugira ngo iyo nkota nibura bayivane ku gakanu umuntu akore icyo agomba gukora gira icyo ubwira abo bantu badufatiye inkota ku gakanu bafatiye inkota ku gakanu bagenzi bacu Gatsimbazi icyo nabwira abantu bafunze itangazamakuru bakahohotera uburenganzira bw'abanyarwanda nuko amaherezo y'inzira ni mu nzu ntabwo bishoboka yuko abantu bazahora batsikamiwe kugeza iherezo ryose ntibishoboka icyo bagomba kumenya ni uko abaturage bazageraho bakarekera uburenganzira bwabo kandi nibigeze icyo gihe bazahura n'ibihano by'abaturage twese turabizi ukuntu abaturage bahana abayobozi banze babakandamije igihe kirekire akenshi ibihano yabikaze so nk'abandi gusa yuko badakwiye kumva yuko bageze ku byo bashaka ahubwo urugendo ruracyari rurerure kandi uko bakomeza gukandamiza abaturage niko bakomeza kwikururira ishyano icyo nicyo nababwira nta kindi muri makeya Gatsimbazi uravuga uti nyamuneka mwebwe muyifasha karumyo mukamu iyo nkota muyishyize ku gakanu k'abantu cyane cyane abanyamakuru bashaka gutangaza ibikorerwa mu gihugu ibyo mukora ati murarye muri menge kuko nta gaharo gahanze turabagushimiye Gatsimbazi Nelson Gatsimbazi turagushimiye Gasana Didasi ndagira ngo rero mbabwire ngo cyari ikinyamakuru umunyamakuru cyabateguriye kino kiganiro tukaba twaganiraga nabo banyamakuru badusangiza uko babona sosiyete y'u Rwanda iteye uko itangazamakuru ryagombye gukorwa ibibazo bihari ukuntu abantu bagombye kubyitwaramo turashimiye rero Gatsimbazi Gasana Didasi uburenganzira bw'ikiremwa muntu itangazamakuru ryigenga ni umwuka tugomba guhumeka tuzasubira ubutaha urakoze cyane Tarisisi urakoze cyane nawe Didasi mugire umugoroba mwiza asante sana mwembi Nelson na Tarisisi twese hamwe ibihe byiza ku bari baduteze amatwi tuzasubira tubagezeho naho ukuntu abandi bagiye bakora itangazamakuru mu bihe bitandukanye ukuntu nabo bagiye bahura n'ingorane ariko dushishikariza n'abantu gutera inkunga abanyamakuru bari hirya no hino aho bafungiye bari hirya no hino aho baba bahuye n'ibyo bibazo bya polisi nagasubira rero tuzongera tubagezeho ikindi kiganiro murakoze ibihe byiza Tough Gun Top 5 side mu byifuzo bitandukanye byinshi by'abantu ibi nibyo byacu urebye mu ngimbi nyinshi nizasamye gusa numva zibye icyizere
no twabyirutse twumva ko ibyiza biri imbere imyaka igashira n'indi igataha urugamba nakwitaho rw'ubuzima twararurwanya tunahahombera amashumi menshi hasigaye ngerere bahora nitwo twasabitswe n'inkovu z'amateka reba nawe ko kumenya igifu umwana amenya no kujya mu kanwa k'inzoka guhiga bikemera ibyaha igakora mu kanwa k'intara aho kugijyapfa kwicuruza still ndaganya ku bw'urungano magangsta n'amabubu by'umwana murabe maso still tavuganga ikiri street bisi ihumure naryo riba rihari please respect turi boye zabo turibona aho tuva kuba tutavuga sukiri twiri mu busa mu buzima ubundi umugabo arimenya burya imitima yacu yuzuyemo amaganya turi boye zabo turibona aho tuva kuba tutavuga sukiri twiri mu busa mu buzima ubundi umugabo arimenya burya imitima yacu yuzuyemo amaganya akami ka muntu n'umutima we nuko utubona dutambura tu ntawe uzi ibyacu namenye neza ku isi si iwacu twe turi abagenzi twambariye gusoza dutanduranya nawe ndorera abisi banshobeye uricecekera bakakwita kuri umucuyi ndaruca nkarumira dore n'ubundi ntacyo nazi ko nagerageje kuvuga bakanyita nyombayire nawe nyiyombera ubu nisunze microphone uzaherahe wanga kumva kandi ukunda beats snare hip hop inkora hano wacanganyikirwa nkatura nkavuga uzabifata uko ushaka burya ngo ugenda ufite itungo rikakugoboka slang izadukuye aho umwami yakuye busyete hafu nitwiburira akabonanwa nikabura turacyafite amarira n'amaganya ku mishahara turi boye zabo turibona aho tuva kuba tutavuga sukiri twiri mu busa mu buzima ubundi umugabo arimenya burya imitima yacu yuzuyemo amaganya turi boye zabo turibona aho tuva kuba tutavuga sukiri twiri mu busa mu buzima ubundi umugabo arimenya burya imitima yacu yuzuyemo amaganya wenda abakeka ko nahisemo ibihe by'umwijima ibitakura y'amateka tugize gutya nabyirutse umutima uva mu gihirahiro inote n'icyubahiro byambujije ibyicaro ni neza ko umuremyi atigeze akora amakosa iyo ayakora banemerewe kubaho nk'igihomora isi yasara ntawe abayumva bababaye rubanda basomye byinshi ariko ntibamenya bagiye henshi ariko ntibabona mbona izuba ricana imitima ikonja ubutaka burarya amarira n'ayagashoka ko mbona abisi bambariye urugamba ndabona rukaza ariko umwanzi we ntawe mbona harabigize abera umwami wabo ni nigi naho bata igisibo umwanzi wabo ni turi boye zabo turibona aho tuva kuba tutavuga sukiri twiri mu busa mu buzima ubundi umugabo arimenya burya imitima yacu yuzuyemo amaganya turi boye zabo turibona aho tuva kuba tutavuga sukiri twiri mu busa mu buzima ubundi umugabo arimenya burya imitima yacu yuzuyemo amaganya nta mutima utuje nta mutungo nta mutekano mu gifu nta muterankunga n'induru buri mpande n'imvururu cya kironda nuko ndimbohiboheye iwabo ndi ku cyapa cy'akajagari mu marembo magari muri aso nka Rwanda rw'ejo nifunze mwe by'ijisho ndeba inderi ndeba abahwere bancishaho impinda banyiryaho bikura bajya bacinanza sifura ninywera imara agahinda stamina stavuza amaniga nzapfa nzakira sinzi ndi mu mirafumba n'imibirizi ku rupfu n'umupfumu mu bapfupfunyuzi n'abapfubuzi mw'ipori ry'abasani nk'abasirikare ba Nyagasani n'umwihirinzi w'ibihe imihanda niyo yanjye ku rundi ruhande ndi umuyombyi uri mu gihombo British Bulldog sometimes live namvunikira ubusa uvura ihoze versus noze gangsta tububa nemeye icyaha ngo te n'abandi keretse utazi sari ikirari boye zabo turibona aho tuva kuba tutavuga sukiri twiri mu busa mu buzima ubundi umugabo arimenya burya imitima yacu yuzuyemo amaganya turi boye zabo turibona aho tuva kuba tutavuga sukiri twiri mu busa mu buzima ubundi umugabo arimenya burya imitima yacu yuzuyemo amaganya ibi ni ibyumviro y'abasangirangendo b'abatavugana amahoro y'Imana abe kuri mwe.